sankara kuntu yaburanye ntiyatari kwandika n'ukuntu yaburanaga avuga ati eh nyuma yageze aravuga ati ari abantu bagira ngo nabaye akabwa ati nyamara eh sankara byaragaragara ko niriya yari myinshi niriya yari myinshi kuko yaraje yigira umuntu wo hasi cyane harya ubundi sankara yari hani yarasabiwe ingahe yarakandi manza 15 rusese bagena 25 none se ugarutse kuri banyiri iyo miryango babandi babuza babo byo ubona bisabite maze nongere mbahe ikaze kandi mbifurize kugubwa neza uyu munsi tugarutse turi Connection TV tujye kuganira ku birebana na politike ariko by'umwihariko turaza kwibanda ku mbabazi zihawe abantu basaga 380 muri abo harimo 20 bari barahamwe n'ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba barimo Rusesa Bagina na Calixte Sankara Calixte Nsabimana aka Sankara ndetse n'abandi bagenzi babo ariko ntago twashimye kubiganira twenyine kubisesengura n'amakuru wagezweho washyushye abaye muri aka kanya dufite inzandiko zibyemeza zivuye mu butabera mu rukiko mu butabera bw'u Rwanda ubwo ni muri ministeri nyine y'ubutabera ariko turi kumwe na none na Karege ya Omar ni umusesenguzi mumenyereye ikaze Karege murakoze cyane kuri Connection TV. Yes, abayikurikirana ndabasuhuje nabo. Turakwishimiye byabuze urugero kandi twizere ko tugiye kubana neza muri uyu mwanya ni Karege mwamwumvise rero Karege. Urumva umeze neza? Oya ni bisanzwe. Ndakuzuzi nawe ibintu n'umutekano. Yego. Uyu munsi inenge ngo tugiye kuganiraho reka twe no gutinda rero Karege. Abantu 381 bahawe imbabazi. Yego. Buriya bivuze nk'iki apana kuvuga wenda ngo birumvikana ko binejeje abo bantu ariko kuri weho ntibikabeho ari kubaye uri nko mu bantu bari biteze gufunga imyaka 30 ewe nange ndi umuntu nange ndi umuntu byambaho nange byangi byambaho gufungwa byambaho no kugirirwa imbabazi byambaho ni inkuru ya ubaye nk'uhagaze mu nkweto z'umwe mu bantu 380 wari biteze kuba agiye kuba mu igororero imyaka wenda 20 irenga wabyakirute habirumvikana hari abantu bajya bavuga ngo leta ni umubyeyi nge sinkunda kubyemera kuko leta ntibyara ariko umukuru w'igihugu we ni umubyeyi eh ariko kandi rero uvuze ko ari hejuru cyane umukuru w'igihugu we ni umubyeyi ni umubyeyi na okay nari mbanje ngira ikintu cya censorship ariko ubwo we arabyara ni umubyeyi ni umubyeyi arabyara donc agira feelings nk'izo umubyeyi umuvandimwe ariko leta ntigira abavandimwe leta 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 ntiyitizwe ni persone ni persone morale ariko president wa republika ni persone physique ushobora kumva uburemere cyangwa ububabare uburemere bw'akababaro umuntu yaba arimo akabasha gusoma amarangamutima y'umuntu usabye imbabazi uwemera icyaha akamenya uburyo uzisaba nawe amenya uburyo yemera icyaha ni umuntu yego ni umuntu rero ntabwo nta gitangaza kirimo rero kuba byabaho ko hagira abababarirwa barakoze ibyaha binyuranye ubona nk'abari ya 2358 ba nyuma ni ibyaha binyuranye bitandukanye yes bitandukanye noneho baba barasabye imbabazi amadosiye bakagakurikiranwa akasesengurwa hanyuma imbabazi zigatangwa si n'ubwa mbere bibaye yego ntabwo ari ubwa mbere kuri wowe uravuga ngo ntabwo ari agashya rero oya ntabwo ari agashya ko mutere ni ibisanzwe ariko ni ikimenyetso nyine cy'uko umukuru w'igihugu ari umuntu wumva akababaro ka benshi akumva amarangamutima y'abandi ntabwo ari agashya kuko si ubwa mbere bibaye ariko ntibikunze no kubaho nanone muri gereza harimo 186 zo mu Rwanda yego ehe bivuze ngo havuyemo 380 so urumva rero nta gatonyanga mu nyanja ariko nabyo birabaye kandi ntago byagira ngo byaherukaga nk'umwaka ushize ngira ngo hari abandi barekuwe bahawe izo mbabazi ariko twigarukire ku ngingo nari mvuze nti ubaye uri nkamo muri abo ngabo ukumva birabaye ngo pa
mega wakwitwara ute mu maranga mutima asanzwe y'abantu ariko no muri politiki wenda cyangwa no kugihuza ntabwo rifuza kujya muri gereza ariko shaka kuba hari ubuzima nshaka kubamo butandukanye n'ubusanzwe butari bujya kumera nk'ubwa gereza ariko ngiye ntandukanye n'abandi bantu bura byagorana kugira ngo mufate urugero gereza zo mu Rwanda mwe mubikurikirana kundusha mu kinyarwanda ngo ni igororero ntabwo byemera n'izindimi ntago nemera ibyo iyo izo nyito ziza ntazaho zivuye nge nyitagereza kandi sina ngombwa ikingenzi okay igororero buretse gatoya gusesengura hari giye bidusaba ngo reba ibihari kubyita uwita yitwa ashaka niyo wayita niyo wayita ihoteli itsoke ariko ibihakorerwa ni ibiki yego kugororwa ishobora rya gasiryo sizurya isaba rira gasiyurira imyambaro wambara gasiyo wambara ibyo umuryango wa utaye urabyumva urarara ukubiri usiza urugo usiza umugore usiza abana ntuzi ibiri hanze ufite bagukatiye imetero uko niko kugora ariko igororero nkuko mu ishuri muri secondaire oya ntago niko bikwemeza ahubwo nagira ngo tubiganireho noneho n'abatwumva barushe gukuba ntago kugororo mu myumvire yawe ntago kugorora ari ukwambura umuntu ibyo yaramenyereye wa mugorere mu byamenyereye musaho uti mu secondaire bigenda bite mu secondaire tujyayo ndabizi mu bihe byawe nawe sinzi niba wenda uri mu bihe byacu wenda ushobora kundusha imyaka waranize mbere ariko telefone ntitumu ntayitunge hakaba ho nibyo kurya washobora kuba urya iwanyu utarapfa kubona kandi nta uri kugurura igifure no iyo ufashe imyanzuro ku gifu no kugitsina nicyo cyakoze icyaha uragurura umuntu mu bwongo uragurudo warayizuka kugurira igifu uramugaburira rimwe umugaburire oya ntabwo simbizi ariko yaba ibaye gereza cyangwa ikitwa hoteli cyangwa ikitwa imodoka cyangwa ikitwa igisambo ibikorerwamo nibyo tureba niba bigorora abantu nibo bakwinterpreta nge ntabwo njya mu murongo rero w'ibintu ntazi turebe ibihakorerwa itangazo rya ministeri y'ubutabera rikaba rigira riti hakurikijwe imyanzuro yemejwe ku tariki ya 24 z'ukwa gatatu muri mwaka wa 2023 nk'uko byemejwe nyine na cabinet cyangwa se inteko ariko ni inteko cabinet ni inama y'abaministri kandi hashingiwe ku itegeko article sitegeko cyangwa ingingo ku ngingo ingingo y'itegeko y'itegeko ya 2028 y'itegeko mpanabyaha ya procedure y'amategeko mpanabyaha mu Rwanda baravuga ko nyine igororero hari abantu ryarakiriye nyine ariko hashingiwe bari barakurikiranwa ibyaha nyine by'iterabwoba bifitanye isano n'iterabwoba ariko baravuze ngo they have been commuted by presidential order after consideration of their request of clemency hakaba imbabazi nyuma y'uko busabe bwabo hakaba rero nyuma yaho basabye imbabazi cyangwa se umusabe bwabo bugeze aho bugomba kugera nk'uko binyure ku iteka rya president rero uwitwa Rusesabagina Paul na Calixte Nsabimana also known as Sankara bahawe imbabazi aba bombi warubaza ute mbere y'ubutabera wakomeje kubakurikirana wabumvise ute ibyo bari bakurikiranyweho nyine wagiye ubyumva ute kubabarirwa muri aka kamwanya ko bibaye vuba cyane nanone ubibona ute vuba cyane nk'umunyamakuru ntiwagombye kuvuga gutyo urinze wari wishimye wumvaga se oya oya hari amata bitinze cyane byakabaye ameza ngahese ntabwo ari uko nifuje mbabarire nawe aho ngaho menya unteranyije na rubanda rugize nk'umunyamakuru ariko mvuze ko ari vuba cyane bitewe nuko amateka asanzwe avuga ko gusaba imbabazi umuntu abanza kugira igihe asavinga abamara muri gereza zigidonko zigira akoraho igihano ntabwo simbizi biterwa n'igihe yatangiye gusabira biterwa n'igihe yatangiye gusabira gusaba imbabazi gusaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika ahubwo bigira procedure urandika umuyobozi wa gereza umuyobozi w'amagereza yose parike dosiye ikagera aho igomba kujya ariko icyo nari ngiye kuvuga abavandimwe Calixte ndetse na Rusesabagina ufatiye ku gihe baje hari imyaka myinshi bari bamaze bari gukurikiranwa ndongera ngo ni hafi na corona hafi na corona nibwo mbere gato na corona nibwo ni 2020 none se ubwo ntabwo ushingiye ku bivu ku mategeko wenda tutasomye cyangwa tutanize y'igihe babanza gusavinga ngira ngo bahawe imbabazi
nanjye simbyibuka sinabisomye ariko gusaba imbabazi sinarinzi ko ibyo bisaba kubanza gusavinga n'inyirango ne hari abo basaba bibiri bya gatatu bashobora kurekurwa nanze kuvuga ibyo kuko ariko nanjye nago mbyize ngenzi ko gusaba imbabazi bishobora kuba byakorwa igihe cyacyo cyose ahubwo uwiga dosiye ni uvuga ngo uyu muntu uko asabye imbabazi amaze bigiye kingana iki yego cyangwa se yitwaye ate ari ibyo bareberaho yitwaye ate muri gereza hari abagero bakaba bakademobiliza kwijya mu mategeko kugira ngo tudage gukora amakosa ahubwo reka tugaruke abavandimwe bari barashinjwe ibyaha nyine bifitanye isano n'iterabwo yego ubu no ne nkuko itangazo bigaragara ribigaragaza biragaragara ko bahawe imbabazi nyine uyu munsi ni kuwa gatanu byashoboka ko uhereye igihe biremerezwa ariko amagereza arabyemereza ko bari bagomba kurekurwa muri no weekend bagataha kubgawe uretse kuba nyine wabanje kumbwira ku ruhande rw'umuyobozi ariko ku ruhande rw'amategeko bwo menya amategeko mu Rwanda asigaye ari ngubupfura bwinshi bo amategeko amenya ari gutanga imbabazi neza kenshi cyane uko biri kose umuntu umukuru w'igihugu aramutswe igihugu cyose yego ikindi nacyo tugomba gushima ntabwo yivanga mu bubasha bufitwe n'izindi nzego yararetse ubucamanza bukora akazi kabwo bwemeza abantu ibyaha yego hanyuma bagaruka bagaruka muri executive gereza iba under ministre yego ministre ni part ya executive yego byagarutse muri pouvoir noneho executive yego nari nawe president akuriye yego bagarutse iwe ntago yigeze ajya kubakura mu yindi pouvoir judiciaire ngo abwire umucamanza ngo rekura abo bantu yararetse ababanza barakatirwa hanyuma baza kumanagingwa na gereza urwego rw'amagereza mu Rwanda hanyuma basaba imbabazi baraho ngaho yego so rero nibaza ko umukuru w'igihugu ureberera urwo rwego rwa executive mu rwego rw'igihugu banditse bamusaba imbabazi voilà banditse bamusaba imbabazi akagisha inama ababimenyereye harimo ucungagereza niho hanira kuvuga ngo arabanza avuge ngo uyu muntu nubwo yarafunzwe yabyitwaye mate uyu muntu ni muntu ki yego uyu muntu donc abandi bakavuga bati mumurekuye byagenda gutya mumurekuye byagenda gutya uwo babona atazikosora ubuse kumenya ko umuntu atazikosora umuntu yabirebesha iki yabirebera he biterwa nuko bayitwaye muri ya minsi amaze hariya birashoboka hari abagerayo bagatangira gutangira avuga nararenganye ziratwishe ziramaze urumva abameze batyo cyangwa agatangira kurukritira bya bindi yaziza agatangira kubirukritira abandi ushobora gusanga wenda niba referendi muri Nyungwe hari irindi shyaka ryabasibwe rikiri Kongo cyangwa i Burundi yagera muri gereza agatangira kurukrita abajya muri ya mitwe nanone urumva ntabwo abayikosora hari ibyo ubanza kureba yego kamika muntu n'umutima we ariko ntabwo wahera ubwo ntabwo wamuha imbabazi watangiye gukora nka demobilisation guca intege abandi kuri gahunda za leta hari baruwa bigaragara ko yanditswe mu kwezi kwa 10 tariki 14 muri 2022 bigaragara ko yaba ari ya Paul Rusesabagina ngo yasabaga yandikiraga nyine direction ya magereza nayo igira iti Your Excellency, bigaragara ko ari kwandikira nyine mukuru w'igihugu atajya mu writing to humbly request ndandi kanshiye bugufi ariko nsaba imbabazi nciye bugufi so that I may return to my family in the United States kuburyo muri uko guca bugufi ndi gusaba imbabazi nsaba ko mwankundira nyuma ubwo nyine akababarirwa ngasubira muri leta za umuryango wanjye muri leta z'umwe za Amerika yego there are many reasons I cite in favor of this request the most predominant of which is my advanced age ndashaje ndakuze bihagije kwa and a number of chronic maladies that unfortunately indwara zidakira that unfortunately will persist for the remainder of my life
Donc zitakira ku buryo mu buryo bw'ubuzima bwose busigaye ni kiramambu no ubuzima bwose nzabana nazo yego ni barwa nyine ikomeje ngira ngo sinangombwa ko nyiko nta hantu avuga atasi ati ibyo mpani ibyo nari impaniwe sinzashye hepfo aragize ati I wish to express my regret aha for any connection ndicuza for any connection my work with MRCD may have had too violent actions taken by FLN arabyandikira sign isinyiriho hariho umukono nyina urumva ntabwo menye nzo umukono warusesa bagina ariko ibaruwa isinye iriho na cache ya reception yakiriwe nuwa Yesu ubwo ni muri direction ya Nyarugenge prison ya prison ya magerageri voilà buriya niyo ngiye urumva iyo baruwa yego ni ndende irasobanutse ushobora kubenya ngo we indani biri mike ariko barayikarasa ndicuza ibyo nakoze yego kwifatanya n'umutwa wa Mercedes imyaka yanjye irakuze nkeneye gusanga umuryango wanjye kandi ifite uburwayi budakira nzasazana nabo hari ikintu umuntu rero yakwibaza nyuma gatoya yaho aba bavandimwe batabwa muri yombi bakanakurikiranwa mu nkiko hagaragaye dosiye y'abantu bagizweho ingaruka ibitero byagabwe na FNF ingira ngo Sankara niwe wabaga mu birebana na departement y'igisirikare yari nk'umugabo w'ingabo za yego za MRCD hanyuma ububyo utekereza iki kuri banyiru ubwite abagizweho ingaruka nabiri ingaruka nibyo cyangwa se imiryango yego yabe nabo bapfuye no bagomba gukomeza inzira yo gushaka indishyi na ntujye ku ndishyi kuko indishyi zo biragaragara ko ziranahari yego kandi ko muri abangaba haramutse hagize uwakora ibisa nibyo yarakurikiranyeho n'ubundi yagarurwa igihano cya gisigaye n'ubundi akagihanwa harya ubundi Sankara yari hani yarasabi winga yarakandi maze 15 rusese bagena 25 none se ugarutse kuri banyiri iyo miryango babandi babuza babo byo ubona bisabite ariko kubaho n'ukwiga ntabwo sibo ba mbere barekuwe na president aherutse kubivuga avuga ati ntabwo twagomeza kwizirika ku kahise twababariye benshi yego n'abakozi birenze yego so rero abo muri iyo miryango byumvikane ntabwo uko twabivuga kuri mikoro cyangwa uko byakwandikwa siko bigera mu mutima wa muntu kandi nabo bose ntibanganya akababaro oye kiri victime ufite umuvandimwe wahiriye mu modoka n'ufite umuvandimwe wenda wahiriye mu nzu n'uwari ugiye kurugendo donc bose ntago akababura bakanganya ariko none se nk'ubu ko rusesa bagena sabye ati mumfashe nerekeze mu muryango wanjye muri Leta Zunze Amerika ahari utekereza ko kuko byo ntago biri mu mabaruwa yanditse utekereza ko zandishye zakababaro azakurikiranwa akazishyuzwa ariyo cyangwa yazitanga indishyi ureya hari ibintu yajya kugenda zitanze oya ntabwo ari ngombwa aho yaba ari hose yazibazwa kuko indishyi ni urubanza civile ni indishyi donc ni responsabilité civile ni ibintu mboneza mu bantu ariko niko byitwa kuzifitanye isano n'icyaha oya iyo penale urubanza penale rufasha ruba nka supporting document ku rubanza civile ariko icyo ushaka kubwira muri nature responsabilité civile ni collective kuba giye muri Amerika kwegera umuryango nibwo ashobora kwegeranya ahubwo zandishye n'umuryango ukamufasha kuko biremewe gufasha hari gihe civile wemerewe gufasha mugenzi wawe kwishyura ariko icyaha penale ntawaza kuvuga ngo rari joro rimwe nanjye ndaririnda hari gihe ariko byagiye bigaragara ko no mu mateka asanzwe nyine mpanabyaha hari ubwo bigaragara ko umuntu ashobora gutaga muri yombi ariko hakabaho ingingo ziteganya ko ashobora kuhara amafaranga yatanga akaba yabare nk'ingwate kuri ibi byaha sinzi ko bishoboka oya ahubwo ngenda ndibaza malheureusement nuko nawe ndi kumva amategeko utayandusha cyane oya ntago rwose ariko ndi kwibaza nti nta mategeko yaba haravuga ngo wenda turamurekura ko abanje gutanga zandishye naho biteganyirizwe rega ni imanza ebyiri ziza zitandukanye yeah. Ni imanza ebyiri ziza zitandukanye kandi urubanza civile ni urwa nyirarwo mu gihe urubanza penale ari urwa parti rw'igihugu ngo ni crime ni contre le public ariko se abantu iyo bishwe mu maherere nk'ariya urabona bariya n'ubundi babaga nabo bari kurwana bakeneye igihugu sibyo ra kuko ntekereza ko nta mirimo babaga bari gushaka donc igihugu gifite abantu bari kugitera nicyo bashaka public ikabigenderamo singira ngo ibyo nabyo biri public no oya kubigenderamo ariko ni ibyangiritse
nibya donc réparation ntago ari kwishyura abantu bapfuye yego ariko ibyo ni ibintu n'imoza mara ariko bazita yego ntago ari kuzura uwapfuye icya kabiri abantu bahariya ni ngombwa ko age aba bantu bafata mu mugongo bakabafasha kubyakira ariko sibo ba mbere ese ni nk'icyo bizaje ni oya buretse gatoya ni za genocide ntago barabona indishyi bose izabe yarusha nta numwe wazirishye izibera iburayi nta numwe urabona indishya no mu Rwanda ariko ngira ngo iza gacaca si bose ariko ngira ngo abantu bagira gutya bakavuga ati ubu nta zitanze nabiki oya aho ya ntawo nta iyo myumvire batanga no aha kujya rero tutayo myaka yose ishije uretse ngubwire nyine kujya tutayobya turagira tugaruke kuri civile na penal urubanza penal rukurikiranwa na parike urubanza civile rukurikiranwa na nyirubwite so nyirubwite uwo nyirubwite se warokotse genocide yakorewe abatutsi afite ubuhe bushobozi mu mutwe kumenya inzira bicamo financieroma amafaranga ya amafaranga yo kwishyura igarama hanyuma material physicoma ubumuga yaba yarasiwe na genocide cyangwa no kongera kwita afite umwanya wo kubyirukaho so rero niyo mpamvu nta muntu urengera ngo usibye wenda ko ashobora kuboneka imiryango itari ya leta nka societe civile ikaba yabafasha ariko ubundi hari n'abatazi iyo nzira bicamo kandi parike nishobora kujya kubyivangamo kuko parike iba ari umuburanyi muri ruri penal mu manza za genocide parike yari umuburanyi urabyumva ntabwo rero yarangiza ngo akire kuburana civile so niyo mpamvu kuvuga ngo hari abatarazibona niyo nzira babuze gifasha kwa babuze gifasha hari imiryango yakagombye gufata ya mbere ikavuga ngo twegeranye bano subundi leta buriya ntiyari kwiriye kuba nayo ni umuburanyi n'ese parike kandi ntibihagarariye nize wabana gutsinda umuntu ukajya kuvuga ngo nyishyura nyishyura byakwitwa igitugu nta nubwo binashoboka donc ntago byakabaye bishoboka watsinze si wujya kwishyura watsinze si wujya kwishyuza karege ya naho kumbindikiranya oya ntabwo kumbindikiranya bishoboka ahubwo nuko ngira ngo ye bya bintu muvukunda kuvuga byo kutivanga mu bintu yego leta yitivuga itubwo maze kumutsinda nanamubwiye ngo yishyure byavuga ko ari leta iri gukanda umuntu oya bisa nabi nta mubura nta wantu hawa umunanye ngo nishyuza byibuka ko namakosa yo mu muhanda bageze bakavuga ati police kuki ufata icyaha ukakigenza ukagishinja warakize ukagihana ntabwo byakunda wabaye umuburanyi ubwo uragaraba ugategeza izindi nzego so niyo mpamvu uwo muntu ajya gusaba ubutabera so ariko benshi abenshi abataragiye bayabona n'ubwo bumenyi bukeya n'ubwo bushobozi paraporo yaho atuye naho ajya kubibaza rero ntabwo ari ubwa mbere abantu ku cyaha penal reka tuvuge no kuri genocide yo ikomeye cyane n'ibi bya ba Rusesabagina ibi bya Viole bya Viole se ko bafugwa wateye inda mineri wari wumva bajya kugurisha isambu ye ngo barere wa mwana yabyaye paswe ni urubanza civile uwo nyirukuvuka ni ugomba kujya kurwiburanira ese afite avoka akavuga afite ikaramu ikinyo ariko nkumvise none akavuga ati ngiyewe navutse kuri data none oya nuwo mukobwa watewe inda bayabizi yabikora tidura umugabo wanteye inda cyaramuhamye iwabo ni bamumugabane we ni bantumumugabane we hanyuma ugurishwe umwana beho nanje imoza amarira kwa nanje yanyengirije ubuzima nanje mbeho ariko ni bangaye babikora se abantu batangiye kunuganuga ngo Rusesabagina Sankara ngo basongo ngo ni pressure ngo ibarekurishije nda ibyo bintu abantu bakunze kwibaza ariko nta pressure ntago mbihamya ko ari pressure bon pressure mu gifaransa niyo pression hanyuma mu kinyarwanda ikaba igitutu cyangwa urutoto ni inkeke ariko hari bon reka nkwite wenda ushobora kuba urutoto ariko hariba n'urutoto positive nkunda gutanga urugero uzi ko abana iwawe mu rugo ntashobora kukubwira ati tumaze igihe tutarya ifiriti bakaba bari kukubwira ukuri ntibaba bagutose si inkeke ntushobora kurukuta utaragura amavuta ariko inkeke niyo ifite imenya igira konotasiyo negative iyo bari kukubwira ibintu bidashoboka cyangwa se binyuze mu mafuta imwe ariko ni negative niba utateganyije kugura inyama bakasi kugurisha utabanje kwishyura momo ya don quand même donc ariko byanze bikunze ni responsibility hakaba rero hagati y'ibihugu muri diplomasi aba bicyo bita inyungu bashobora kugira ibyo bavugana nyine ariko ntekereza cyangwa kuvuga ngo kuri bari yabone ntekereza ko ntabyo none se bari akwara abantu bwite hari ibihugu birimo hagataho kandi bakaba ari abanyarwanda abantu bwite imbagadose brinken yaje kugira ate mu Rwanda wende yaba afite ibyo asaba avuganira mu abantu ariko utagerera n'ese icyo gituvuga uvugaga ni cyahe pressure yava he ndashaka kukumva weho point of view ya nicyo ushaka kukubwira ababyita igitutu rero babyitiranya nuko niyo cooperation yego cooperation diplomatique ah ndakumvise noneho niba wowe iwanyu wenda uri wo mu bwoko bwa
abasarika nkubita basamunyiga cyangwa se eh ngiwe nkaba wo mubamera sibyo ejo dushobora guhurira mu muryango runaka turi gusaba abageni babyumva nge ndi gusaba ugashaka kungora ngo banyime umugeni yego ariko nange ngutegeye ko iwanyu muzaza gusaba iwacu ukavuga uti ronshi no aha none sibyo tubyita inkeke cyangwa urutoto ayo ntago bya aha none se niba nzi neza ko aha niba nzi neza ko nange isani sanzahahira iwanyu yego uri muri Kenya uranyima Tanzania uratwima konyage wenda namwe muzaza kudusaba amata y'inyange n'urugero ibintu rero ibyo bintu rero kuba abantu bashyira mu gaciro bakavuga bati reka tuberereke nabo ejo babereka re ibi raporo bihora bisohoka kuri Kongo n'ikibazo dufitanye na tutari twajya aho ngaho kare tutari twajya aho ngaho ese ubundi gufunga abantu tubirebe neza mu ndorerwa miliyo ubundi ufunze umuntu imyaka 200 cyangwa n'ijana cyangwa n'igihugu cyangwa se nka nyungu nibyo 180 n'igihumbi ku gihugu urabagaburira bakoraga bagatuza imbere imiryango yabo na ubwabo n'igihugu ibyo birapfuye nta musoro bakomokaho nta mubyizi bakomokaho ahubwo urabatunga nyungu ibamo pratikoma nuko ariko amategeko ameze bihuze n'ibyavugwaga na maître na nyakubahwa Evode yavugaga uburyo igihugu gishobora kwiga uburyo cyajya kirekura abantu ngo bakambikwa igikomo hari igikomo hari tije hari igihano gisubitse hari gutanga ingwate byaba rero biri kujya mu cyerekezo kimwe kandi nawe bihuriye ibyo si uko bikorwa nawe bihuriye kurekurwa kubwa imbabazi na proposal yo kuvuga ngo umuntu w'imyaka runa ukata imyaka runa akabamuha igikomo cyangwa bamushyire muri tije nk'uko zabaye cyangwa atanga ingwate ariko urwe ntabyare ariko cyo ndushaka kuvuga kareje ya urabona niba nubundi umuntu ashobora kubabarirwa kandi yarakoze ibyaha bikomeye icyo ndi gushaka kuvuga nuko ubwo igihugu cyaba cyakize umutima impembe ariko kavuga kiti ese ubundi bimaze iki ariko nago akaneko atari ko mbibona ibyo bihano uvuga Evode yaproposaga numuca manzu bigena yego akavuga ngo tuguha igisubitse ariko ibyo bikora none bino ibituriho nabanditse basaba imbabazi icyo gikomo umugucyo tari cyaza ntekeza ko nubundi no kira iyo kiri mu itegeko iyo kiri mu itegeko ntango ntago ari kibazo kukigura se nibyo byabaye kibazo oya kubibanza kwemerwa oya birahari bw'itegeko biri biranditse ngo umuntu yahabwa igikomo yes igihano gisubitse igikomo tije na ningwate biremewe kuki se utekereza iki se ahubwo ni gitekereza ubucamanza n'abacamanza batabigena utekereza iki ko kuba uyu munsi bitari byatangira ko tubona uwo muntu yabakorewe n'iki kandi nacyo mvize pe nabankubeshye sinzi umuntu biri inyuma ariko biremewe ntabwo nkubajije amakuru ndavuga ngo ubitekereza biki jitema ntacyo mitekerezaho kuba sinzi umuntu utuma bitaba urumva ibihano bisubitse par example abantu tumaze kumenya bakoze ibihano bisubitse ni bangahe mironko arakora amezi atatu andi 21 azabikora bisubitse ngira ngo undi wakati igisubitse n'indera Ndahiro Valence mugenzi wacu na nyakwigendera burasa ku rubanza yaburanaga ngira ngo naba harimo rucaguje kuwa babahaye bisubitse hari nabandi bake cyane ariko kiremewe ariko kuki ukuvu umuntu aragiye so ahubwo aho sindamenya ajendi iri inyuma yabyo ariko biremewe kankwimureba amategeko arabyemeye kandi ni umucamanza ubigena abaturiho banditse basaba imbabazi cyabanje kubahama ariko umucamanza ni uvuga ngo tugukatiye igisubitse cyose kimwe cya kabiri gisubitse urumva mironko we ni kimwe cy'umunani yakatiwe ibiri ariko azafungwa atatu kimwe cy'umunani arakimara muri gereza ibindi bitatu birindwi by'umunani abiwe so rero ibyo rero byakagombye karegeye reka tugana hasoza karame abaye nko guhagarara mu buwowe ubushize hari abantu batandukanye bafunzwe barimo na nyakubahwa Bamporiki habaye uwagusaba kugira ngo umuvugeho kubirebana n'icyerekezo cyo kubabarirwa wamuvugaho iki kubabarirwa habaye mbese reka twishyire ndashaka kubaza ibintu bibiri ndagusubiza pe ndagusubiza igira inshuti ye cyangwa se umuntu uhagaze mu mwanya wo kuba mukunda muzi azirikana akamaro n'agaciro ke ntabwo byo ndagira ntabwo dusingira amarangamutima ndajya hagati nk'umunyarwanda yego hanyuma unahagarare mu birebana n'ibyo utekereza nk'umunyarwanda nawe yakaba yakorerwa cyangwa se njye bamuri cyo kiri no muri procedure nasabaga ko bimuhamye yahanishwa gukora tije muri minu bumwe agahimba amakina mica amafilimi agakina igihano cyose akakimara muri minu bumwe bamuha transport na rija de poche undi mushahara ukaguma muri leta
ibyo nibyo yamproposaga ikabatije yes naze arari gupfubusa ahozi kureba kure hanyuma hanyuma cyo ni cyambere icyakabiri bamuri iki kumuhana buriya ibyo yahaniwe niri ya ndonke ya Norbert ariko kuri societe nyarwanda hari byinshi yadukoreye bibi birenze biri yafungiye bamuzaniye abanyarwanda nari naraproposje ngo urubanza rwe rubere muri stade nasaba nusaba imbabazi zisabire muri stade twamwibeshyemo cyane ajya hari yavuga ibintu nk'umutagatifu arangije avuga ibitandukanye nabyo ibyo agomba kwisaba imbabazi abanyarwanda ntabwo ari umucamanza agomba kuzisaba eh yes donc icyo kintu gusaba imbabazi abanyarwanda n'igihana akagikorera abanyarwanda tukabona impact zacyo naho mageragereho ari gupfa ubusa turi kumuhomba naza kore muri mindi bumwe cyangwa se ayihagarare mu ntara runaka yigishe adahembwa eh cyo gukora hoteli ye ikomeze yinjize ayabone ariko muri leta bandike ngo salaire yabamuriki ije fond public cyangwa kugira gute kwari nyinshi ubwo ntiyaba ari menshi cyane ayo yabahembwa se eh ariko nibyo byakafashije ko ari ntacyo ari kumara cyangwa se nabya bikorere hari ariko yebwa byaba ari bihano bibiri abakina mica yahimbire yo ariko namara kuyageza azatoza abayakina naho rwose abaye menshi agomba kugira menshi nange navuze ngo amare nk'imyaka 5 akora makina buri cyumwe arasohoraga sketch mu kubyura runana rusohoka kavuga kumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ariko arabizi cyane yarabizi niyo atabimenya ya ariko arabizi ni umusizi ari byinshi yakora muri kadere y'umwe n'ubwiyunge ibyo yavugaga nubwo atabihevinze donc akagaragara nk'uwavugaga ibitari byo kwikosora kwe n'ukugaruka akabwira abanyarwanda cyo mu gihuza n'indonke mute wikihe kuvuga ko ngo we mwamubonye ko indonke ni iby'amategeko ngenda kuvuga ngo societe aho yahimutse handi heshi cyane gushyira nyina ku gasozi kuvuga ibitari bye byatemera igihugu harya ngo ibyapfuye ni ibyabuze ababipfira kwimana igihugu bitari byo n'izi ndonke nicyo kwimana niko kwimana igihugu ukaba rero tugana hasoza uvuga ko kubabarira bishobora kugira agaciro kuruta gufunga muri gereza cyane ko muri gereza umuntu afunga muri gereza byo nta nyungu namba mbonamo kese kubyaha biri criminelle kandi birabya ariko uyabwira imvuze kuri bamoriki naruswa ngo ni icyaha kidasaza ariko hari ibundi buryo ibintu bishobora kurebwa hari ibundi aba fonction de la peine nzongera nsome kuko uyu munsi byamponyotse cyane muri fonction de la peine ariko habamo prevention hakabamo na correction hakabamo n'izindi byiri nibagiwe ibyo bintu byose rero ibyo byose ese guprevena nko kwigisha abantu bati murebe muramenye mwabantu muri kibuga kora iki doraho kigeze umuntu akaba na fonction yo gukusora uwo muntu gukusora uwo muntu rero ntago ari umubare w'imyaka mara hariya hari n'usabira imbabazi muri ntuza nkasankara kuntu yaburanye niyatari kwandika n'ukuntu yaburanaga avuga ati nyuma yageze aravuga ati ari abantu bagira ngo nabaye akabwa ati nyamara sankara byaragaragara ko niriya yari myinshi niri yari myinshi kuko yaraje yigira umuntu wo hasi cyane ariko hari ababurana n'umugaga ushaka ko ayikoma ugatuza nk'aho ari ibintu yakoze ashaka so rero abo bose umuntu ababareba hari n'abakoreshwa ibyaha n'inzara cyangwa ibibazo ntabwo shyiramo sankara ni ukugira ngo umucamanza iyo arebye amategeko agena ikintu kijya gusa ariko imikorere y'icyaha na romoru iyo regret umuntu agira kubera nyuma yo gukora icyaha ntabwo ziba zisa hari abagira kumva aracyafite gahunda yo kuba yakomeza gahunda iz'ibyo yari yakoze hakaba n'utangira gusabira imbabazi mu rukiko akaba yanapfukama abo bose si tuba tubareba byagombye guhabwa agaciro fete reka ngushimire cyane Karege asante sana namwe tubashimira rero mwakomeje kubana natwe reka ikindi gihe nk'iki tuzongera tuganire ku ngingo zitandukanye nimugire amahoro.